Wowe uracyarwana mu Rwanda barabiciyeho. Mwa bagabo mwinyereka amabwe, ntabwo muzahana ikibazo cyanjye. Semu, ugiye? Ngiye gukina. Gukina ibiki? Umupira. Ku mana yanjye! Gukina umupira? Mm. Akazi nagusigiye se wagakoze? Genda ujye koza ibyombo. Wigeze ubyoza? Ntabyo ndoza. Nese ugiyeho tuhabyogeje? Ubwo urumva nta kibazo ufite? Urumva nta kibazo ufite ku buryo wifata ukagenda nta byombo wogeje? Uri kujyayo koko nta byombo wogeje? Byemeye tujye tuvugisha. Ari nabyibagiwe ko mbyoza. Nese uba wabyibagiwe ubusa, kandi urajya ukora imirimo yose yo mu rugo. Nawe kugaruka kare ariko. Ntiwigeze woga, usa nk'ingegera, ariko ngo ujye mu Ariko mupira ubundi n'ibyombo utabyogeye. Madamu. Ubu ndasa neza. We mwana wanjye, uri kukubwira ngo ugiye gukora iki? Uyu mugabo nambereye ikigeragezo. Ubu Nanone ugarutse. Wari ugiye gukina? Mm. Akubwira ngo iki? Nari kugaruka nkoza ibyombo. None ari kukubwira ngo ugende woze ibyombo uri umwana wanjye. Wowe uri gukora iki, madamu? Uri gukora iki? Kuri kumbwira umwana ngo agende yoze ibyombo, nakuzaniye iki? Nakuzaniye iki? Subiza, subiza, nakuzaniye Urongera iki? gukora kuri mama ndetse mpamagara umudugudu. Ako wacana nawe umaze kunanira, wacana umaze kunanira. Ubundi uzaza ugenda wacana we, bakubwira ngo ujya koza ibyombo. Ntabwo uzi ko natwe kera twakinaga umupira? Mpamagara. Nuko wa kigore, wari uri mu bice, Ajya. wari uri mu bice wa kigore, kigorera, wari uri mu bice wa kigore. Ushaka kuzankubita sha, ushaka kuzankubita iki kigorera, wari uri mu bice. Jya usinda ujye ureka kunsinda. Wari uri mu bice. Ibyo nayo ndimo ntabwo bikureba. Wa kigore we, ngewe rero reka nkubwire, reka nkubwire ngewe wa kigore we, tuzanarwana ngewe ubuyobozi buze hano. Wumvishe neza? Umwana wanjye ni gute ajya gukina umupira ukazana ibintu bya zagarazagara? Eh? Uzongera, uzongera, uzongera. Papa, ndi none kubona na ba Utansubiza. mudugudu babo. Utansubiza, eh? Utansubiza sha. Kugusubiza se n'itegeko? We, kutansubiza sha. Wewe, mufate kino kigo. Wowe uracyarwana mu Rwanda barabiciyeho. Mwa bagabo mwinyereka amabwe, ntabwo muzahana ikibazo cyanjye. Ntabwo muzahana ikibazo cyanjye, mwa bagabo. Ntabwo muzahana ikibazo cyanjye. Nakubwiriye ngo bano uno mugabo ugenda kubazaza tukajya kwibana. Uyu nguyu ubona hari icyo afite n'adafite. Ako mudugu, reka nkubaze akantu kamwe. Wajya kundereta uragera nawe? Ceceka, wajya kundereta umugore wanjye agera wewe murangije noneho madamu. Tugiye kumujyana mu kijyana ku gifungo. Ubundi sinabikubwiye, reka twigendere ngukorere raporo. Mudugu, uriya mugabo arananiye pe, angeza aha. Muri so waje tukajya kwibana. Uranyemera kino kigorera? Wakigorera, ndakunaniye. Ngeza aha. Ndakunaniye wakigorera, ntabwo nguha ibyo guteka. Reka nkubwire. Singuha ibyo guteka wakigorera, singuha ibyo guteka ra wakigorera. Ngewe reka nkubwire nawe, icyo ujya kunuka kuri mama nkahita nguha mama wawe wakinywera rondo. Rero reka nkubwire wakigorera, ngewe nkubwize ukuri. Reka mwijyanire. Witonze n'imituruka bino bintu wakigorera. You get it? If you don't get it, forget about it. Nicolas. Umva mada, reka nkubwire, ibyo wenda bizi kuri inshoreke, mugende murebe. Nanjye kamwijyane, ngiye kumukorera raporo. Mugende murebe. God have mercy upon us. Bose baragiye, ari mama ari papa, bose ni indaya.